Twahageze nk'uko Mana nyagasani, umugabo wacu ukadufasha. Wamuhamagaye ariko mwana wamuhamagaye, ariko mwana wadufasha kuko Tuza, tuza, tuza. Mana yanjye. Nimumuterure mumuzane. Muterure mumuzane. Shema, fata ngo mwana ibintu bihari bihari kiravuga, ariko mwana Ndi guhamagara impamvu za ba sogokuru na ba sogokuru. Tuza sha, tuza wakana kwajya jarabi yarabi. Amahembe ahigurwa ayandi icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajya kwa jajya, jajya kwa jajya. Muranyumva ababyeyi? Muranyumva ababyeyi? Jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini. Jajya, muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Amahembe ahigurwa andi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Babyeyi, turagira ngo uyu mwana mumukuremo abazimu bamurimo, mumukuremo amahembe babyeyi. Mana yanjye. Cyane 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 ababyeyi. Yego, mudufashe ababyeyi, maze mudukirize uyu mwana w'abazimu babyeyi. Cyaba, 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 cyaba. Ngo mfate umuti ngo mushyire mu mazuru babyeyi, ubu noneho ngo niyitsamura abo bazimu baraba bagiye kumukoma. Yego, murakoze sogokuru, murakoze babyeyi. Umugabo bari bukire. Arakira abakana, arakira abakana. Mugabye n'ibyo ugiye kumushyiraho. Aka ni agace kamufasha kugira ngo bariya bazimu, aba bazimu bari kumutera bamuve. Nase mugabo ntaramuserera ibiki? Uretse kumubaza ibyo bintu byose. Mera neza shorezo. Karabaye. Mana nyagasani, umugabo ashobora guhita agendanira kuko Ntabwo yakora. Nta kintu araba mwabana, nta kintu araba ninjye Dogita Makasa. Njye ndi umuhamye, ntabwo nkunda abantu baroga abandi, sinkunda abantu bateza abana amahembe, sinkunda abantu bateza abana abazimu. Muranyumva mwabana mwe? Yego, turi kukumva rwose. Ni njyewe ukoraho rikaka, niyitsamura mumenye yuko abazimu batumutse bagiye. Bagiye burundu. Baraba bagiye cyane rwose. Niyitsamura mumenye ko abo bazimu bagiye. Mana yanjye. Turakumva sogoko. Ndakumva ababyeyi. Yego, ngo musige n'umuti wa shayi twandikira. Shayi twandikira ababyeyi, iyi yatsa imiriro. Tsinda abanze, tsinda baroza amashitani n'amagini akurima kuvemo wakana we. Iyi ni shayi twandikira. Jini kwa jini, jini kwa jini, rabia rabia. Amahembe ahigurwa andi, icumu rishingurwa irindi, rikurwa iyindi, abazimu bakurimo bose nibagusohokemo bagenda wakana we. Uranyumva sha? Ayo mavuta asa kora iki mama? Aya mavuta namukuraho abazimu bose mwana wanjye. Yego. Urabona iyi miriro yaka y'abazimu boherezaga nijoro, Yego. aribo bamuteza gusa bamwirukankana kubera umuriro bamwatse mu bwonko. Yego. Ariko aya mavuta rero yayisize, Yego. ubu muri ubu ngubu dore abazimu barimo baramuhumuka. Baramuvamo, arahita amera neza. Arahita amera neza cyane rwose. Musige rwose. Abazimu batekerwa abandi, Mana nyagasani. inkota ikurwa iyindi. Yego. Ubu bari kumuvamo. Urabona bari kumuvamo uyu muti. Urabona rero Ubu ngubu. nk'umuntu wataye ubwenge. Ndi kuwubona. Nuko urawitegereza, ureba. Rwose. Iyi nayo bayita shayitwanikira. Iyi nayo urayimuhumuriza, byose birahita byirukanka bikagenda. Byose, Mana nyagasani. Nawe bihita gufata. Mugabo rwose. Wese wowe umurwaje, uhumurize, uhumurize nawe byagutera. Byamujyamo nase huya, humura, humura, humura. Nase umugabo we yarakize? Arakize rwose, kugira ikibazo. Aramera neza. Ahubwo wowe wa mugore we, uyu muti ugiye kugenda. Mana nyagasani. Jya kwa jya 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 kwa jya jya, amahembe ahiga urwanda, icumu rishinga irindi, inkota ikora abazimu baterekerwa abandi. Cyane, ni ukuri kose, icyubahiro cy'Imana isumba byose. Uyu muti rero wakana we, amavuta niyo uri bwisiga. Aha niyo turi, aha ngaha. Nkurebere nde, nkurebere isabune uri bukoreshe umwanya ngiye kujya aho mbika imiti. Ndabona indi miti yari iri hamwe yangaye. Aha kwa muganga Mukasa. Ni kwa twaje kwa muganga. Ni kwa muganga Mukasa. Twaje kwa muganga. Umeze uti? Umutwe uri kubona, ndumva umutwe uri kubona. Nishimwe rwose, umugabo wanjye urakize. Yesu we, nari nkukumbuye chéri, wari umeze ute se? Mbese uribuka basi umunsi wagendeye? Nta kintu na kimwe nibuka pe. Uribuka n'aho wagiye se, urahazi? Umugore, nta kintu na kimwe nibuka. Mucike, kumutuza mwana, mutuza nawe, dore ni mu Mbese undi ubwo byagenze ute? Muye tuzi ibyo uraza kubimubaza. Ni birebire, nanjye ntabwo nzi Ibyo uraza ikirimo. kubimubaza nibitahano, ni ku gicumbi cy'abandi, ibyo turaza kubimubaza. Dore muganga aragarutse, subira aho abantu bari kwicara. Aho ubundi rero shana yarababwiye mujye uhanga muri byananiranye, amahembe akurwa ayandi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Nimbabwira ngo abazimu baterekerwa abandi, inkota ikurwa iyindi. Iyi sabune uragenda uyikarabe. Urumva wa mudamu we, uzajya uyimukarabya mu gitondo na nimugoroba, kandi ahantu azajya ayikarabira, amazi yayo ntabwo yemerewe gutemba ajya muri wese. Uzajya umukarabiriza mu nzu cyangwa ahantu mukarabye, nurangiza uyakoropa sandara atagiye mu cyobo gihura na wese, kuko amazi agiye muri wese uzamutabye. Iyi ngiyi, iki kintu cyo kiriho ni igikimuga? Iki ngiki ni shayitwanikira nyine, ni ya myuka mibi bamwohererezaga ikamwirukansa. Iki nicyo kidongo cyamwirukansa. Iki nicyo cyamwirukansa. Nicyo cyamwirukansaga, nicyo boherezaga kikamwirukansa. Urabona gutya cyamushinyikagamo amenyo, akaboroga ari gutaka ameze nka ya nyamaswa bita nyiramuhari. Ni iki ngiki cyabaga kiri kumukoresha. Niyo mpamvu rero ureba muri aya masabune yose hano harimo avura inyatsi, harimo ayo ukaraba ukabona ubutunzi, hahandi ibyo ukora byawe bikazamuka, amafaranga akaza nk'uko bimeze kwa kundi uba uri kumwe n'abandi ucuruza, we bakabona iwawe hahora huzuye, abandi bakabura n'umukiriya n'umwe. Nuko rero biba bimeze. Niyo mpamvu muri iyi ntayo nari kumuha, kuko nta muti we wari urimo. Cyane rwose. Iyi ngiyi niyo igomba kumuvura, iriho kino kidomo. Buno rero nari njye muri stock y'aho mbika imiti. Igisigaye kikira. Ya mavuta urayafite? Dore n'amavuta, ayo mavuta yayisiga. Aya ngaza. Uzajya uyasiga namara gukaraba isabune, azajya ayisiga aya mavuta mu gitondo na nimugoroba. Ikindi gisigaye ni mu ibyo twavuganye, ubundi umurwayi wawe Azakira mu gihe kingana? Ubu yakize, byarangiye. Umurwayi yakize, byarangiye. Iyi miti muhaye ni iyo kumutsirika, nishira bizaba birangiye, kandi nawe uzajya ukarabaho, nta bintu by'imyuka mibi cyangwa ibindi bizaza mu rugo. Ubu niyo banamuroga ntabwo yakongera? Nta byamufata. Abazajya bohereza imyuka mibi izajya igenda ibasubiremo. Muga njye ngize amatsiko, ndibajije ko uyu nguyu umuvuye, izindi ndwara zitari izi ngizi uvura cyangwa ibindi bintu bitari ibi ngibi ukora, twongeye bimbere bitangaza. Uyu muntu, ntekereje uburyo yari ameze, nkatekereza utuntu wambwiye cyagiye kare mutera amagambo wambwiye mvuga ngahita nyamutera agatuza. Muga, ibindi bintu ukora ni ibiki koko? Tubwiye nk'ukuri kw'Imana. Ego mungu wanjye, njye nkora ibintu bitandukanye. Kubera yuko mfite imbaraga z'ababyeyi, z'abasogokuru n'abasogokuruza. Uzi komara ku bakurambere? Yego. Rero iri hembe ryanjye karondozi, iyo ndifashe, mba mfite ubushobozi bwo gufite imbaraga zidasanzwe, bwo gukora ngahanga muri byananiranye. Urugero, nshobora kuzingura abakobwa bazinzwe, nshobora guhuza ingo zasenyutse. Nk'urugero urabona. Nk'iyi sabune. Yego, ndi kuyibona rwose. Isabune urabona iriho umugabo n'umugore. Yego rwose. Isabune iyo uyikarabye, utari ufite igikundiro cyangwa udafite amahoro mu rugo, amahoro ataha mu rugo ku mugabo n'umugore iwawe, urugo rukubakwa neza nta kibazo. Aya mavuta rero, iyi sabune ikaba igendana n'aya mavuta, uko ubona umugabo yishimanye n'umugore we Biragaragara ahangaha. rwose. Urumva? Kandi ikaba ikuraho inyatsi, igakuraho imyuka mibi y'akarande boherereza abantu, igakuraho ya mivumo abantu bagutongera ngo uragapfa utagira icyo ugezeho, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero nkavura imyijima, nkavura inzoka, ndetse tukabasha kugaruza ibyibwe. Ikindi nkaba nica n'amagini. Ukaba wica.